se MD niki uri guteganya muri music yawe? Eh murakoze cyane buryo muhanzi buryo yo yicaye ari muri no misiri kugenda. Mbafite indirimbo ebyiri ziri muri studio za audio, ariko namaze gusobanukirwa yuko burya kugira ngo utange ibintu byiza, akenshi iyo ubona umuntu ugufasha cyangwa se ukabona indi support itandukanye, biba byiza kugira ngo ukore ikintu kigaragara kandi yaba audio bayumve bahite banabona na video. Nibyo mbona ari byo bintu bigezweho ubu ngubu kandi bigenda neza. Yego, udafite ubushobozi cyangwa udafite uburyo wabikora wakora audio yonyine, ariko nkurikije ukuntu njyewe umuziki Imana igenda incira inzira, nkunda kubona abantu bahita basapotinga bakabafasha bakahita bambwira ati dukore video ku mafaranga make cyane, mbese ari nk'umugisha muri make umurimo w'Imana nkugiriramo akenshi. Noneho ubu ndimo ndategura audio, ariko cyangwa ariko zigomba gusohoka na video. Ni ibintu mba numva mfitemo imbaraga. Ikindi kandi uyu mwaka ugomba kurangira, ngomba kwitabira ibitaramo bya bagenzi banjye nk'uko mugenda babibona hirya no hino. Nkunda gushyigikirana cyane kuko nanjye iyo nkeneye umuntu ushyigikira nanjye mba nifuza kwiyambaza mugenzi wanjye. Ariko ku giti cyanjye ka MD ndifuza gutegura igitaramo mu mwaka uzaza, umwaka ugiye kuza nko mu kwa gatatu, hatagize igihinduka numva nko mu kwa gatatu ngiye nategura igitaramo cyanjye cya mbere kikabera aho nsengera i Kabuga. Kuko mbere na mbere mu rugo niho abantu haba hakenewe cyane, mbere na mbere mu rugo niho hantu hatanga umugisha, mbere na mbere mu rugo niho guhari inye y'ahandi hantu uzajya gutanga ubutumwa. Ndumva rero nzahera mu rugo hatagize igihindutse mu kwa gatatu naba kwa seri yanjye.